وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مفهن مني أنا بزتي نقول تواتان جزككم مشهرة. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد umushahara iyo ugeze cyangwa se uzabikwa ukagera ku kigereranyo cy'umutungo wagenwe gutangwa muzaka, icyo gihe nawo utangwa muzaka. Ahangaha nihuse nuko umutungo wagenwe gutangwa muzaka cyangwa se umutungo ubikwa ukagera ku kigereranyo cya zaka ni wa mutungo ugera ku gaciro k'izahabu ingana n'amagarama 85 cyangwa se ifeza ingana n'amagarama 595, agaciro ka kimwe muri ibyo ngibyo iyo umutungo w'umuntu awubitse ukagera kuri ako gaciro, hanyuma warangiza ukamara umwaka utarajya munsi y'ayo mafaranga, icyo gihe uwo mutungo niwo usabwa gutangwamo zaka. Umuvandimwe abaza mu kibazo yabajije ngo ugatangamo kimwe cya gatatu? Ntago zaka hatangwa kimwe cya gatatu, ahubwo hatangwa kimwe cya 40. Hatangwa kimwe cya 40 kubera ko ariyo ariko kuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kandi nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ntaremereza abagaragu be. Bityo hatangwa kimwe cya 40 aribyo bisobanuye kabiri n'igice ku ijana nibyo bitangwa mu mutungo. Hanyuma uko utangwa iyo ari mu mushahara, nuko umuntu afata umushahara we hanyuma akawukoresha ukwezi iyo kurangiye ashobora kuba afite icyasagutse. Icyo cyasagutse iyo gihuye n'ukundi kwezi nako kukagira ikindi gisaguka kikiyongeraho, bigakomeza gutyo buri kwezi agira icyasaguza kikiyongera kuri cya kindi, hanyuma bikazazamuka bikagera kuri ako gaciro k'amagarama 85 y'izahabu cyangwa se 595 y'ifeza. Iyo bigeze ku gaciro ka kimwe muri ibyo ngibyo, icyo gihe uwo muntu aba yinjiye mu batanga zaka, ariko ntago ahita yitanga, ahubwo abakomeza kuzagenda yongeraho cyangwa se umutungo wo guma hahandi twavuze kuri icyo giciro kuzageza igihe umwaka urangiye. Iyo umwaka urangiye amafaranga yarakomeje gukura n'umutungo warakomeje gukura atarigeze agira impamvu ituma awukoresha ukajya munsi cyangwa se ugashira, icyo gihe yamaze umwaka umutungo ukiri kuri cya kigereranyo, uwo afatwa nk'umukire kuko aba amaze umwaka wose nta kibazo afite, kandi afite ibisaguka, anafite ibyo yizigamye kandi bihe biri hejuru. Icyo gihe uyu nguyu niwe utanga kimwe cya 40 cya ya mitungo, afite. Naho aramutse afite umushahara urugero w'100,000 cyangwa se kuzamura cyangwa kumanura, uyu mushahara ukwezi kukajya kurangira yawumaze, hanyuma akabona undi ugasigara nyuma y'amezi abiri akagira ikibazo cyiza kikawutwara na wa wundi wasigaye ubushize nawe ukagenda, icyo gihe bimeze bitya uyu nguyu ntago atanga zaka kubera ko aba akiri mu bakene bagikeneye kwihaza nabo ubwabo batari bagera mu gihe cyo kwizigamira, mu gihe zakatul mal ituruka kuri wa mukire ufite ibyo yizigama bikamara umwaka bikiri byinshi bikiri kuri cya kigeranyo twavuze bitari byagwa, niwe usabwa gutanga zaka. Bityo rero zaka y'imishahara nayo nuko nguko itangwa, ni nabwo buryo bwiza buruta kubika umushahara buri mushahara ku giti cyawo. Ariko umuntu aramutse urugero afite buri mushahara ku giti cyawo ushobora kuba uri hejuru y'icyo gipimo, urugero ahembwa urugero nka miliyoni, hanyuma iyo miliyoni akaba adakenera kuyikoraho, ariko mvuze miliyoni nk'urugero, naho ugiye kugaruka ku biciro by'amafeza n'amazahabu iyi wasanga igipimo nyacyo kitaribuze kurenga ibihumbi kitaribuze kujya hejuru y'ibihumbi 450. Bityo umuntu aramutse urugero ahembwa ibihumbi 500 adakeneye atanakoreshaho ayo mafaranga akayabika akamara umwaka agifunze akibitse ari imbumbe, uyu nguyu asabwa gutanga zaka, abishatse yajya atanga kuri buri kwezi ukwako, niba buri kwezi ukwako kuzuza zaka, cyangwa se akabikusanya akabihuriza hamwe, ari nabyo byiza bitangwamo inama, aho ayihuriza hamwe ya mafaranga hanyuma akazareba nyuma y'umwaka ahereye umunsi yujurijeho cya gipimo twavuze akabarebwa atanga ya zaka. Wallahu a'lam.